Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Uri Mana rubasha. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Uri Mana we. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Uri Mana rubasha. Uri Mana. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Nyamana. Uri Mana. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ariko iyo Mana. Iyo Mana. Ariko iyo Mana. Iyo Mana we. Ariko iyo Mana. Irera. Ariko iyo Mana. Irera. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Uri Mana rubasha. Uri Mana. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Ariko iyo Mana. Iyo Mana. Ariko iyo Mana. Irera. Ariko iyo Mana. Iyo Mana. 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 Ariko iyo Mana. Irera. Ariko iyo Mana. Irera. Ariko iyo Mana. Irera. Ariko iyo Mana. Irera. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana we. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Uri Mana rubasha. Uri Mana. Uri Mana nyamana. Uri Mana. Tuzabana nawe Mwami Mana, tuzabana nawe Mwami Mana mu birori byiza wateguye, tuzabana nawe Mwami Mana, tuzabana nawe Mwami Mana, tuzabana nawe Mwami. Oh, mu birori byiza wateguye, tuzabana nawe Mwami Mana. Oh, tuzabana nawe Mwami Mana mu birori byiza wateguye, tuzabana nawe Mwami Mana. Oh, haleluya. Haleluya. Amen. Mvugira atamini. Amen, amen, amen. Imana yakoze ibikomeye. Oh, yes. Shibalakata. Amen, amen, amen. Mvugira mutamena. Amen, amen. Muce bugufi rero twakire pasiteri. Akomeze rwose adusangize ibyiza by'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe wa Kristo. Ahimbazwe. Uyu munsi ni ukuri nabateguriye ikigishwa kiryoshye kiri muri Yesaya ibice 41 murongo wa 10. Ariko ni ukuri murasa neza mwese, Imana ihabwe icyubahiro. Ni ukuri mufashe duhereze Imana icyubahiro pe. Amin, amin, amin. Icyubahiro ni cyawe Mana. Tugiye rero gusoma iri jambo riri muri Yesaya ibice 41 murongo wa 10. Haravuga ngo abafite Bibiliya zanyu nimuzibumbure rwose musome nta kibazo. Twahageze pastor. Haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Amen. Hari irindi somo ngiye kubaha riri mu Migani ibice 28 umurongo wa 1. Haravuga ati umunyabyaha ahunga ari na umwirukankanye, ariko mukiranutsi ashira ubwoba nk'intare. Amen, amen. Amen. Bwira mugenzi wawe ngo usa n'Imana. Imana isa nawe, Imana isa nawe, nitaye Imana. Kutashye se amateraniro atarangiye. Pasiteri kutubeshya mwana. Ubuse Imana ifite amafaranga. Nta muri amusenzi. Ubuse asa n'Imana. Mwese kandi mujye mwumva ko Imana iri kumwe nawe. Imana isa nawe. Uzi ko aribyo. Nimba Imana isa nk'uyu musenzi, nuko ko iyo Mana yatumarira iki Nimubwira se twitahire Imana. Oya, turasohoka mu kanya amateraniro arangiye. Pasiteri kutubeshya mwana. Ubuse Imana ifite amafaranga. Njye niba isa kuriya ntizasa nanjye. Nanjye iyo Mana ntizase nkanjye pe. Mbese ko Yewe, twaba tugendesheje twabivamo. Ni kariya kana nwa. Icyana noneho izuru rifite Isura ry'Imana we. Imana nimba isa kuriya pasiteri kutubeshya mwana. Uzi ko twayobye. Amen. Ni ukuri mujyane n'ijambo ry'Imana, murakoze cyane. Tugeze mu mwanya mwiza cyane. Bwira mugenzi wawe ngo tugeze mu mwanya mwiza cyane. Tugeze muri wa mwanya wishimwe n'amaturo. Imana yuyihaye iragukubira. Imana yuyihaye iragukubira. Yo, Imana yuyihaye. Oh, Imana yuyihaye iragukubira. Imana yuyihaye. Oh, Imana yuyihaye iragukubira. Imana yuyihaye. Oh, Imana yuyihaye iragukubira. Nawe inyuma Imana yuyihaye iragukubira. Imana yuyihaye iragukubira. Nawe inyuma Imana yuyihaye iragukubira. Imana yuyihaye iragukubira. Nawe inyuma Imana yuyihaye iragukubira. Gukora amatora abakurikiye yishyizemo 1000 ashaka kwigarurira. Oya oya ni menshi. Subiza basi utore 200. Ntabwo yarangiza 200. Oh, Imana iri gusubiza gutwara. Iragukubira 700. Rutu yangana. Ntabwo 1000 nashaka kwigarurira. Modesa basi. Oh, Imana yuyihaye. Kuva igihe cyose inzu. Oh, Imana yuyihaye. Oya, kugeza hasi tuhagere. Imana yuyihaye iragufurira, Imana yuyihaye iragufurira. Murakoze, muhereze Imana icyubahiro. Amaboko hejuru, amaboko hejuru, amaboko, amaboko, amaguru, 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 amaboko, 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 amaguru, amaguru, amaboko, amaboko. Mbega inzara, mbega inzara, amaturo yabuze rwose, byaranze. Noneho nibwo mbibonye. Gapata, gapata, Naje rwose. Zana bya biryo noneho rwose, inzara imeze nabi. Izana byose mbirire rimwe, nibyo nari kurya mu gitondo. Ibiryo? Eh. Aho. Tuve mu masengesho se? Banguka sha, mbese shaka kubona. Njyewe Gapata nakoze iburengerazuba, nkora iburasirazuba, amajyepfo. Iyo twajyaga mu masengesho, aho nagiye nkorera hose bose ibyo kurya twabaga twatetse twabihaga abakene, kuko iyo wagiye mu masengesho wafashe gahunda yo kwiyiriza kugira ngo wiyegereze Imana. Uretse ibyo birahura n'ibyo ndi kukubwira, banza n'ibiryo nk'iri, izo nkuru n'ubuzimbiranye. Nabihaye abakene bose bari duturanye. Ibiryo byanjye babihaye abakene? Nose bose nari nzi ko tujya mu masengesho ari kwiyegereza Imana, nta kurya biba bihari. Reka nze, bahaye abakene. Gusa ubu bose njyewe nzi ko njyewe nagiye mu burasirazuba twiyegerezaga Imana gusa. Nose ubu bose bashaka muri ibyo kurya. Wari washyira Nakwigendera, nakwigendera. Uretse, wari washyira ibiro bingahe by'umuceri? 2.5. 2.5. Ikiro kigeze kuri angahe? 2.5. Ikiro cy'umutanzaniya kigeze ku 500. Waguze ibiro bingahe? Naguze 2.5. 2.5, ubwo ni ibihumbi bingahe? Bitatu. Ashaka kugura ibindi se? 3750. Wari watetse ibirayi ibiro bingahe? Ibirayi bitatu by'ifiriti, bya bindi Ikiro ni angahe? Ikiro kigeze kuri 250. Ubwo ibiro bitatu ni magana angahe? 750. Wari watetse imboga z'inyama, si inyama wari warayihashye? Nziza zirota. Byose nabyo wabitanze? Nazaha abakene, mvuga ati tujye dutanga ibintu byiza n'Imana yavuga ati uko mubihaye Imana. Aha, ikiro cy'iroti ni angahe? Naguze ibiro bitatu by'iroti byiza byiza bitatu. Byose wabitanze, nta kintu na kimwe wasize? Bose nasigaza, Imana yavuga ati tanga uko ufite. Ikiro cy'iroti ni angahe? Ikiro cy'iroti kigeze kuri 450. 450, bivuze ngo ibiro bingahe ajya? Ni bibiri? Neguze bitatu. Ibiro bitatu. Aha. N'ibirungo byose tugiye no kwibara kuko N'amashu n'inyanya n'intoryi. Noneho n'ikindi, naraguze amavuta y'ibihwagari nomero ya mbere mu Rwanda, aka litiro 3 zose. Agiye guhanya uko mwabitangaga? Bose njyewe niyo twajyaga mu masengesho nabaze ko twiyiriza, tukiyiriza, tukongera tukiyiriza kugira ngo tujye mu Mana neza. None se hano iwanyu cyangwa ahangaha uri umukozi cyangwa hano iwanyu? Bose ahantu hose Subiza basenga ikintu Imana. kimwe: uri umukozi cyangwa ahangana iwanyu? Ndi umukozi. Hajya ku kwezi guhemba angahe? 10,000. 10,000. Ibyo bintu byose ubaze, ndabaze nsanga njye birenze 10,000. Ukwezi gutaha uratangira n'ideni unyishyura amafaranga yose. Nuzuze ubushatse uvuga ko njye ni igihugu nafashe Nta bintu byinshi tuvugana. Ukwezi gutaha wumve ngo uratangira unyishyura ideni. Uraza kuzana ibintu by'imiteto mu bintu by'amafaranga yabuze ahangaha. Abakirisitu ngize gutya, ni amaturo mbonye ntaki ntayawe naho nziye mu rugo mvugana nifatira ku gaceri k'agatanzaniya nshyira ubwenge ku gihe. Wabitanze wowe, amafaranga yose wagomba guhembwa ndayabaze nsanga ukwezi gutaha uzatangira undi mideni. Gira vuba ahubwo, ibintu byo guhaha vuba, unufate amafaranga ujye guhaha. Ndaza guhindura idini, njye ndaza kujya mu bisilamu. Njye twajya mu gisibo twese. Umunsi w'iriya dini ugera, ndya ifiriti n'idiri ifiriti. Ubuvuzi nyine by'abanyarwanda.